Kwa gatandatu ukwezi kwa gatandatu itariki 25/5/2022 uyu ni umunsi w'ijana 76 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza isezerano ry'umunsi ngiye kukwitaho kugeza ugeze kure mu gakiza ngiye kukwitaho wumve kugeza ugeze kure mu gakiza gitabo cya mbere cya Petero ibice ni 2 ku murongo wa 2 mumere nk'impinja zivutse vuba mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze abageze ku gakiza witegure kwakira amata y'impinja witegure kurya ibiryo by'abakura witegure kwakira ifunguro rizakugeza mu rwego uresha n'urwego Kristo yifuza rero uhereye umunsi Imana igiye kukwitaho uzagaburirwa na ijambo uzigishwa nayo gusenga uzahuzwa izaguhuza n'abakozi bayo bakurera bakugeze kure rero Imana igiye kukwitaho kugeza ugeze kure mu gakiza Mana ndagushima ko ari wewe umubyeyi mwiza ni wewe umenya ibyo tugomba kurya no kunywa niwe tugaburira ibiryo bidukura mu rwego rumwe tukagera mu rundi urakoze kubwira isezerano ko mwene data ugiye kumwigisha ijambo ryawe ibyagakiza ugiye kumwigisha uko bakomera uko bakumenya uko basenga uko basoma ijambo ryawe arasenga kibagirwa yasoma kibagirwa ndetse bikamugora yatangira gusenga ibitekerezo bikajya kure ariko uyu munsi wiyemeje kugiye kumwitaho kugeza ageze kure mu gakiza urakoze kubimukoreye mu izina ryawe Yesu Kristo umwami wacu amen.